Nimugoroba nibwo NEC yatangaje abakandida bemerewe kwiyamamaza ku buryo bw'agateganyo. Yego. Ntabwo mwaje muri abo ngabo ndetse ibyangombwa byanyu byagaragaye ko bituzuye. Ese wemeranya n'uwo mwanzuro? Ntabwo byagaragaye ko bituzuye kuko ntabyo wabonye. Uwo mwanzuro rero nawe ntiwawugenderaho ahubwo muri diplomasi, ubwo nge nagezeyo ndi muri NEC. Wenduze kongera tuze kumenya umwanzuro wariwo. Ubu haracyari karevu ndi mu nzu mu biro bya komisiyo y'igihugu y'amatora, nagiye kumva icyo kirego ukomojeho, imiterere yacyo, imvo n'imvano yacyo birumvikana. Tugiye kukijya mu mizi tukiganiraho mu buryo bwa politiki burambuye. Iyi politiki yuvuze lisiti y'agateganyo bari preliminary lisiti, ushobora gushyirwaho ku rutonde nawe ukagira ayo mahirwe, cyangwa se na wa wundi wari uzi ko ariho nawe bashobora kumukuraho, abavuyeho ukabusanga babasubijeho, cyangwa abaruriho ukumva babakuyeho. Preliminary list, urutonde rw'agateganyo, niko bijya bigenda muri politiki. Abantu bagomba icyo kucyumva, ugomba guhirimbana guharanira ko ahubwo bagushyira ku rutonde, nabyo biraharanirwa. Iyo uri impirimbanya mpirimbanya uzi politiki nziza, ukora iyo politiki bigakunda. Ariko perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora yatangaje ko ku bantu imyirondoro y'ababasinyiye basanze tuzu ngo abo bantu bo ntabwo nta kindi kintu bakora ngo babe babisubiramo. Oya, haba hari iminsi igera kuri irindwi, ubwo ni icyumweru kimwe. Icyo kibazo bakigira mu nama politike, biro politike, noneho icyo kikigwa nimba ari ukuyishaka ukayishaka, ariko mu nzira za politike atari inzira zindi. Igihe cyose birashoboka muri politike, ibyo babona ko bidashoboka hari igihe bishoboka, ibyo babona ko bishoboka hari igihe bidashoboka. Byose ni dynamic muri politike, ni ukuvuga ntugire impungenge. Biramutse byanze, icyakurikiraho ni iki ku ruhande rwawe? Nabitangariza mwese mwabimenya, namwe mukabibwira isi yose. Nta kibazo, ibi ni ibibazo bya politiki. Ibitekerezo byiza, ugomba kwigisha abantu ibintu byiza bibubaka mu bwenge, bikabafasha mu mubiri, abantu bakagira iterambere mu bwenge, amahoro n'ubumwe. Nicyo cy'ingenzi, abantu bakasobanukirwa. Erega tukeneye kwigisha abantu bagacana ku maso, abantu bakamenya ko batera imbere mu bucuruzi, mu burezi, mu buzima, mu ishoramari imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga, mu mutekano, mu bubanyi n'amahanga. Ukubanisha neza amahanga yose ikaba ariyo ntego, guhisha murongo w'abibu mu murongo w'ibihugu by'umuryango w'abibumbye. Urumva tugomba kubana neza no kubanirana no kubanisha abantu, abashoboka n'abadashoboka, bose tukabedukatinga, bose bagasobanukirwa ibikwiye gukorwa. Ariko nubwo wenda abantu bakuvugisha wenda nk'itangazamakuru RIB yari yatanze nko kuvuga warning ivuga iti uyu muntu nimuzamuvugisha afite ikibazo, ese ikibazo bavugaga cyaba cyarakemutse? Icyo cyarakemutse, icyo nababwiraga kuva kera cyari cya politike cyavuyeho. Twakoranye n'abaganga basaga 40 bankozeho riraka, nta kibazo babonye, ahubwo bankoreye umwanzuro mwiza cyane ugaragara ukuri. Ibyo niho twashinje tubabwira ko byari ibibazo bya politiki. Nta kibazo rwose, ntimugire impungenge. Kuvuga ko ufite ikibazo cyo mu mutwe rero ku bwawe niba mbyumvise neza, ibyo ni ibivugwa gusa, nta n'umwe wigeze ubibona. Ibyo ni imanza za politiki gusa, ariko politiki urabizi ni ugutekereza cyane byimbitse biganisha mu kuvumbura ibisubizo by'ibibazo. Politiki ni imirongo myiza, kugaragaza ibitekerezo byawe byubaka abantu, bisa n'abantu. Nicyo bita politiki nziza nzima.